Sans blague. Ngo ngwiki? Yeah. Kigali ko ihendutse. Eh? Ntajya ajya kubera i Kigali. None se uretse gato, iyo baranywa nta mwana w'umukobwa ubari iruhande uri kubashima mu bwanwa? Aya, ibyo bintu by'abakobwa nibyo bibaviramo kuba buri kantu. Ariko se iryo cupa nta kintu bamutwara agahamba? Inywa na inywere. Koka nta kibazo. Inywa. Ati, We gukora njuga iminsi 2 umaze Njuga. kuri TikTok rinda kubeshya. Nta kibazo, iryo cupa rya koka nta kibazo, ikibazo ni icupa rya Wabonye ko Njuga ngo umazeho iminsi 2 ngo watangiye Njuga, noneho buri kanya guhita atumbagira live. Ariko reka nkubwire, uzi ibintu bankoreye? Uzi ibintu bankoreye? Eh. Ejo bundi nagiye kuri Bari TikTok gushaka ya kubaremera ngo bajye kuganira ibindi bintu. Fata ahangaha telefone yawe kandi ajya kugutamo. Kandi ndimo namubwira nyine, ndimo namubwira ngo ajya kumujijisha. Andika 078 gutwa. Ngo iki? 0788 ni momo. Aho nyura, aho nanyura urahazi, geragahandi ndanyura hahandi. Godfather. Eh. Ah, njyewe dore mba ngiye kubona nkabona call ya Jay ngo ngwino ndebe ahantu undi. Nkaba ndamanutse nkahita njya kumureba. Mba mvuye kumufata utuvidewo do sako ndi kumufata utuvidewo ari mu mirima. Aho se ni imirima y'iki? Ariko uruhamba rurabyibushye. Mu mirima y'amapera. Aho ni iwe? Eh, nkwereka inzu umusaza yaguze, reka nze mutembereze inzu. Oya. Aya, amaze kwibikaho inzu ubu tuvugana. Rero turaje urebe no. Oya, yandiyo hirya aho nawe yakodesheje. Ntabwo yakodesheje, bro. Ah, yandiyo hirya. Ndi kuyikwereka se, singiyo? Yego ye. No. Urenze kamera. Amubonye? Eh. Ibi biri ofisi Kasuku. Wow, ahubwo ari muri ofisi. Singiyi studio ya audio nmutembereza ahantu hose ndazoncanita, singiyi? Pabo ahagiye kuhakorera Hano iki? umusaza nyine niho nagiye gushyira Kasuku Media, singiyi saro kwakiriramo abashyitsi. Apana. Iracyari mbisi, nibwo akimara kuzanamo ibintu, ari kugenda ashyiramo ibintu gahoro gahoro. Abo. Ha? Singa kariya gahene hirya, nubwo inyama mbisi hano bitemewe. Eh eh, umutipe iza media zirakora we. Ah, za media zirakora. Ha? Ya bintu zikora isawa. Ubu urumva rero ntabwo namubwira nzaniye agatelefone nako yaje atakazanye. Abo washaka iPhone 17, I mean 27. Yambwiye ngo mfite iki cyo gutuma amatelefone. Urakibura. Yambajije ngo niba ndi umukobwa, ndamwana njyewe. Aha ni hehe muri? Ku Irebero. Oh, kwambara fresh. Ni ku Irebero kabisa, hameze neza. Ndabona Kigali muri hasi. Kigali imeze neza, bro, nuko nyine rimwe na rimwe. Eh, ndareba Kigali Media ukuntu imeze ubu nuba ngo agiye gukorera muri iyo ntunga. Nzaje gukorera muri iyi Kigali ubu ngubu. Azajya akora gute? Gasuku Media ni bimwe by'ama YouTube nyine. Za ma interview bya YouTube n'ama live nk'ibi byabo. Ubundi akaza akaza kweditingira. Eh, akaza guhagira hano. Ako twajya unsabira n'amagift, man, dore ubu. Njya gusabira amagift wakimara aba bandi barajya muri Amerika, dore Gasuku agarutse ari kugura inzu, wewe uraho urasamye gushaka amagift. Ngo ni ndungu. Ni injoga. Rero nawe uzagira ugiye gato, wahita kuvuga Patrick, ugiye gato, ugiye gato. Sinzi Rwanda Patrick. Yanze kunshyiriraho mwa. Mwiriwe Godfather. Aramara kubeshya yo. Godfather. Yo. Ngo 07. Na mbaje. Njye utari kumwumva. Turashize. So network zagiye burundu. Network z'i Kigali. Noneho Njuga ari kujoininga kandi ari hano hejuru. Network zibaye network. Mutapinge network zigaruke. Mutapinge network zigaruke kabisa. Mutapinge network zigaruke. Izo tap muzitapingemo. Jesus. Mushyiremo tap network zigaruke. Nzamura akazamurwa inyongero. Kuzamura uzamuka ukore icyo wagahambawe. Zamuka. Zamura uzamuka uzamuka iki? Kora ahangaha muhera ibintu byose mu byo wonona. Zamuka. Ntuzamura ukore iki? Uzamura ukore iki? Mumanze mutapinge. Tap the screen, mutapinge screen dore network ziragiye zikanga. Dream on life, just like, share, subscribe.